hagati mu kibuga hari ikibazo ukabona ko aba ikipe ya Hilal yahanyuraga ku buryo butagoye cyane donc hagati niho hari hagomba kureba ikintu hakosorwa bo no cyane football kera nyine umwana twa dufite ikipe muri quartier wacu kiri cyitwa Jaguar nakinaga kuri numero 4 no mustoper rimwe na rimwe akina kuri gatandatu ariko ntabwo nageze kure birumvikana hari abo twakinaga ko bageze kure bitwa ba Desire Mbonabucya bwana minister tumaze kubona umukino Rayon Sport kimwe kimwe AS Kigali ubusa kubusa hari imikino yo kwishyura nyuma y'igihe kitari kinini amahirwe urayerekeza hehe ukurikije urwego umupira wacu uriho ubundi amakipe yanganyije mu rugo ntabwo abafite amahirwe cyane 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 iyo yatsinzwe igitego ariko ntabwo bavuga ko ibintu byarangiye kubera ko ngiye nakeka ko Rayon Sport uko nayibonye ubu ngubu ifite ubushobozi bwo kujya gutsindira hariya muri Sudani igitego yatsinzwe hano kintu kitego kibabaje kuri igitego cya kikosa ry'umudefenseur ariko ngiye nkeka ko ikipe ari hiri ariko nayibonye ntabwo ari ikipe ikanganye cyane ku buryo ya mere nabi Rayon Sport hariya muri Sudani ngiye nkeka ko Rayon Sport ifite ubushobozi bwo gutsinda nigira nitegura neza n'ibi bintu by'ama erreur yabaye bakareba ikintu babikosora hagati mu kibuga hari ikibazo ukabona ko aba ikipe ya Hilal yahanyuraga ku buryo butagoye cyane donc hagati niho hari hagomba kureba ikintu hakosorwa ariko ngiye nkeka ko Rayon Sport ifite ubushobozi bazarebe iyi match bazayifate bayanalize neza barebe amakosa yabayeho cyane cyane hagati no muri defense hanyuma rero ngira ngo muri Sudani bafite ubushobozi rwose bwo gutsinda igitego kimwe kirahagije kimwe gusa kirahagije kugira ngo bahite na AS Kigali nayo yo yanganyije 0-0 iracyafite amahirwe make nayo igomba kuyakoresha neza kugira ngo izarebe ukuntu yakwegukana intsinzi ni iki AS Kigali yo ikwiye gukosora muri Tanzania ntabwo narebye match ku buryo ntabwo navuga neza uko match yagenze ariko bambwiye ko hari abakinnyi bayo babura cyane cyane babataka ko ariyo mpamvu itabashije gutsinda igitego ariko hariya nta yindi bibari hari ni ukwinjiza igitego kuko hariya aho niyo yananganya yinjije igitego yaba karifi rero ni ngombwa yuko yitegura neza kugira ngo amakipe y'u Rwanda abashe gutera intambwe mu byiciro bikurikiye Bwana minister habanje igikorwa cyo kwerekana ba legends ba ekipe ya Lyon Sport bakinye na Al Hilal muri 94 ni iki byaberetse ni iki bivuze ku mupira w'u Rwanda iriya match ni navuga ko ari match ya legend kuko ni match aho Lyon Sport yanyagiye nkuko bivuga ikipe ya Al Hilal ni umukino wari ukomeye cyane kandi ubu ngubu umuntu arawubona kuri YouTube ikipe yari ikomeye irimo batigana n'abandi iriya kipe yari ikomeye ariko n'ubu ngubu turizera yuko Rayon Sport n'andi makipe mu Rwanda yatera intambwe muri Afurika kuko rebo u Rwanda ni igihugu kirimo gitera intambwe muri Afurika ariko aho dusigaye inyuma kurusha y'ibindi byose ni muri football football turacyari inyuma ariko dufite ubushobozi bwo gukora transformation za ngombwa muri football kugira ngo tuzatere imbere rero nkaba nizera yuko Rayon Sport muri Sudani izabasha gutsinda igitego kimwe kugira ngo ibe qualifie kuri turi kurikira twabonye baha agaciro ba legends bari bari muri Lyon Sport ya 94 yasezere Al Hilal hari icyo bivuze ku mupira wacu hari icyo abantu bakwiye kwigiraho kiriya gikorwa cyabaye cyo guhamagara bakayiranga Batista bamusa ko mibiri icyo gihe bari bahari biri hariya ni igikorwa gikomeye kuko dufite aba ba legend nyine n'abakinnyi benshi ba Lyon Sport n'andi makipe bakoreye bakinye neza football bashimisha abafana ariko hari bamwe usanga batabayeho neza batahabwa agaciro nkuko nk'agaciro bahishije football y'u Rwanda ngira ngo ni ibintu byiza n'amakipe yose agombye gukora cyane cyane amakipe yari ukera akabasha guha aka gaciro abayigiriye akamaro abatumye itsinda abatumye football y'u Rwanda iheshishema abafana rero ni ibintu byiza cyane bigomba gukomeza gukorwa n'andi makipe agomba gukora minister ubona hari icyo championnat hari akantu gakwiye kwiyongera kuri championnat yacu kugira ngo ikomere cyangwa dukwishimira hiri ntabwo dushobora kwishimira hiri shampiyona y'u Rwanda iri hasi cyane iyo urebye utari igiye no muri Afurika no mu karere turimo reba
igikombe giherutse cya Afrika cya CAN amakipe mu karere yose arahari usibye Rwanda kandi aka karere ka ko muri Afrika y'Iburasirazuba ntawo tuvuga ko ari karere gakomeye muri football kuko ibihugu bikomeye biri mu majyaruguru iburengerazuba bwa Afrika ariko still nubwo atari karere gakomeye ntabwo twabashije kugira amavubi kugira ngo ajye muri iki gikombe amavubi rero nkuko ngize nabivuze kare amavubi ni reflection ya championnat y'u Rwanda tudafite championnat ikomeye idafite amakipe akomeye ntabwo twagira amavubi akomeye rero ubu muri championnat y'u Rwanda hari amakipe amwe akomeye nka Lyon Sport reba APR rimwe na rimwe hari andi makipe azamo Police AS Kigali na Mukura rimwe na rimwe ni ikibazo gikomeye tugomba kugira championnat ifite amakipe atandatu arindwi akomeye kandi ntabwo championnat y'igihugu igomba kuba iya makipe makuru gusa igomba kuba championnat ya junior yaba under 20 na under 17 rero usanga amakipe menshi adafite ayo makipe y'abana kandi ugasanga izo champion ntazibaho hari champion nkuru gusa ku buryo rero usanga football dashobora gutera imbere tudafite ukuntu duforuma aba bana bagenda bazamuka mu makipe ngo nabo bakine hagati yabo kugira ngo rero amakipe zajya abona abakinnyi aho hava n'abakinnyi mwabonye transfer ukuntu yagenze usanga Lyon Sport itwara abakinnyi ba Pera Pera gatwara ba Rayon bamukura gutyo ugasanga n'abakinnyi bamwe barimo barwanira kandi turamutse dufite za academy turamutse dufite amakipe y'abana icyo gihe amakipe abafite reservoir y'abakinnyi ku buryo byanahesha ishema byanongerera ingufu amavubi ariko muri ibyo byose icyo nge navuga nahamagarira football hari ikibazo cya investment gushora imari mu makipe reba nk'ibyo score ikora muri Lyon Sport ni ibintu byiza cyane hari inganda nyinshi inganda zikomeye zigomba kuinvestisa muri aya makipe zigashora imari muri aya makipe hari amakipe y'ibigo byanse nka za APR na Police zifite za moyen ariko hari amakipe akeneye ko aba ibigo by'ubucuruzi bishora imari kugira ngo nyine nizo centre de formation tuvuga na za infrastructure ama stade n'iki bibashe kuzamuka hanyuma na football y'u Rwanda itere imbere ubu nakiburi iki ngo abo ba investors baze kuinvestisa wenda rwa rwego rukiri hasi ni mu bituma wenda abo ba investors wenda banatinya rimwe na rimwe ngira ngo nyine n'icyo kibazo harabura ubukangurambaga aba investors nyine icyo bareba ni faranga ni cyo bazinjiza reba nka score y'umunara yumva ravuga Lyon Sport ifite abafana benshi mu gihugu ni ibintu bimfitiye akamaro ariko hagomba ubukangurambaga no gusobanura neza uko ari ni haba iyo investissement amakipe azatera imbere champion igatera imbere amavubi agatera imbere kandi ibyo byose nibiba izo nganda ibyo bigo by'ubucuruzi nabyo bizabigiramo inyungu donc ni ibintu hakene ubukangurambaga kugira ngo tubumvishe neza inyungu wenda itari mu gihe gito itari akurutera wenda inyungu mu myaka itanu n'indi iri imbere wigeze gukomoza gatoya ku bakinnyi bacu b'abanyarwanda bakiri bakeya wemeranye n'abavuga ko isoko ry'abanyarwanda rikiri ritoya bwo biratabijyana n'icyo abanyamahanga bamwe banavuga ko abanyamahanga bemerewe gukina mu Rwanda ari bakeya nibyo ni byiza ubu ni byiza yuko abanyamahanga bataba benshi muri champion birumvikana ariko nabyo ntabwo twabakumira byo ntabwo bishoboka muri football ntabwo bishoboka hagiye kugenwa umubare runaka abanyamahanga mu kibuga baba bemerewe kuri buri kipe ariko ntabwo barahagije ubona cyangwa ni bake batatu barahagije ariko buriya wenda no kuzabireba neza kuko turi muri uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba East African Community aho twasinye amasezerano ajyanye n'urujya n'uruza rw'abantu harimo n'abakozi yewe ku bwanjye nk'uko ibirayi byagenze nge mbona abakinnyi bo muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba batagombye gufatwa nk'abanyamahanga ahubwo bagomba gufatwa nk'abo muri uyu muryango nyine bakemererwa kujya mu makipe nk'uko ibirayi babyemeye muzi ko ibirayi naho babakumiraga ariko haza urubanza rw'umukinnyi w'umubiri witwa Bosman urwo rubanza rwatumye abakinnyi bo muri biburayi bemererwa kujya gukina mu makipe ariko ibyo byose ntabwo bishobora gusimbura yuko tugomba kongera guforoma abasore akaba aribo bazajya bakora amakipe y'abana ya buri kipe kugira ngo abe ariho tuzadukura abakinnyi mukuru zajya gukura abakinnyi aho ngaho Lyon Sport gutyo ndetse n'amavubi azajya agira nyine under 17 ikomeye na under 20 ikomeye
ariko ntabwo ayo makipe ashobora kuba atagira championnat. Kuba hari amakipe amwe ngira ngo Rayon Sport ngira ngo ifite centre de formation niba ntibeshye na APR, ariko amakipe yose nta kipe yagumye kujya muri première division idafite ayo ma centre de formation, ayo makipe y'abana kugira ngo abariyo ariho tuzatuvana tugira reservoir y'abakinnyi bazubaka amavubi y'ejo n'amakipe y'ejo yo muri championnat Rwanda. Ikibazo cy'abarundi bivugwa ko bahawe amarangamuntu mu buryo butemewe n'amategeko, mwaba mukizi? Oya, ntabwo mbizi. Cyo nzi nuko byanakorwaga kera aho abanyamahanga bahabwaga indangamuntu z'u Rwanda, ariko ni ibintu byo kwamaganwa kuko indangamuntu y'u Rwanda ni ukuvuga kuri umunyarwanda, kandi umunyarwanda bifite amategeko, bifite n'uburyo umuntu abona ubwenegihugu nyarwanda. Ntabwo umuntu umuvana i Burundi kamuvana Kongo ngo uhitume umugira umunyarwanda. Kera byarabaga muri bibuka ko ari bitwaga ba Habyarimana, ari bitwaga ba Ndamage n'abande bahaga n'amazina y'amanyarwanda, ariko bataranyuze muri process yo kubona ubwenegihugu. Rero ni ibintu bitari byiza, tugomba kwamara. Ahubwo nanzi ko byanacitse, niba bikina hari ntabwo ari byiza, ni ukubirwanya. Ahubwo abanyamahanga baze gukina bakaza ari abanyamahanga, n'umubare wabo uri limite, hanyuma tugakinisha cyane cyane abanyarwanda, kwa traininze twaformye bakira abana mu makipe atandukanye. Minister, icyo kibazo gisa naho kimaze iminsi wenda kiri gutera urujijo, cyane cyane wenda ngo mu bakunzi b'umupira w'amaguru. Nk'ubu ngubu ari urutonde immigration iri gukurikirana, kiri gukora investigation kuko niba barabonye ayo marangamuntu cyangwa se bafite ubwo bwenegihugu koko. Mwebwe iyo mubyumvisha ibintu nk'ibi ngibi biba bivuze iki ku gihugu cy'u Rwanda? Ibyo bintu ni amanyanga nk'ayandi. Ababikora ni ukuvuga ko bishe amategeko, bahaye ubwenegihugu umuntu utabwemerewe. Umuntu wahawe indangamuntu bazakurikirane barebe ababigizemo uruhare bose, hanyuma bakurikize amategeko bafatirwe ibihano. Urujya inama ku Mavubi, wajya inama yihe? Cyane ko bamwe baravuga bati mutoza Sisi wa Senegal yagejeje ku mukino wa nyuma mu gikombe cya Afrika, mutoza Bernard yagejeje ku mukino wa nyuma Algeria na benegihugu, benshi bakahita bagaruka ku bushobozi bw'abatoza bacu, bamwe bakanavuga ko mu by'ukuri abatoza b'abenegihugu nabo bakwiye guhabwa icyizere. Icyo cyizere baragikwiye? Ubwo bushobozi burahari bwo gutoza ikipe y'igihugu Amavubi uri umwe n'igihugu? Nibyo, ngiye mbona nta kibazo kugira ngo tujye gutanga amafaranga ku banyamahanga baduhenda cyane. Mbona ibyiza ari uguha amahirwe abiwacu, kuko burya ikibazo cy'Amavubi ntabwo ari umutoza cyane, nicyo ngicyo navuze. Ikibazo cya championnat muri rusange, cy'amakipe, cyo kutagira amakipe y'abana, kutagira investissement y'ibirwo by'ubucuruzi muri football, naho ngaho tugomba gushyira investissement. Ariko nk'abatoza dufite bafite ibyangombwa, bafite za permis zose, abo ngaho nibwo tugomba guha amahirwe kurusha abanyamahanga. Donc birumvikana ko ibyiza ari ukureba ibikorerwa iwacu, ni ukuvuga tukareba ukuntu tuvugurura football yo mu Rwanda, nibwo bizatuma Amavubi atera imbere, ukagira n'umutoza w'umunyarwanda. Ngira ngo si ngombwa cyane gushaka umunyamahanga, ntabwo ari baguette magique izakemura ikibazo cya football yo mu Rwanda. Minister, ngira ngo namaze gukora declaration ko muri abafana bamukuru, ubwo no mu rugo bifite aho bihuriye no kuba muri abafana bamukuru? Nibyo, ndi umufana bamukura, ni ikipe y'iwacu mu karere ka Huye, na papa yari umufana bamukura kuva kera. Nyiri umwana twajyaga kureba imipira ya Mukura, ndetse n'indi mipira muri rusange, kuko twe turi abafana ba football mbere yo kuba abafana ba Mukura. Donc niyo mpamvu naje hano, kuko nkunda umupira w'amaguru. Familia yose ni Mukura? Ntabwo navuga ko bakunda umupira cyane nkuko njye ngukunda no kuva kera, ariko icyo nzi ni papa yari umufana wa Mukura, nanjye nkaba umufana wa Mukura. Tukaba rero twarakundaga kujya kureba umupira kera, kuva kera n'iyi stade nayijemo kenshi kureba Mukura n'indi mikino. Na mama ubwo ni Mukura? Ni Mukura, ariko ntabwo ari umufana, ntabwo yigeze aza kuri stade kureba umupira. Minister, ko ukurikirana football cyane, nyuma ya football hari indi sport ukurikirana? Si cyane, ubundi ni football cyane cyane, ariko rimwe na rimwe iyo mbonye umwanya nkurikira nka tennis kuri televiziyo, cyangwa se basket. Ikibazo cya basket yo muri Amerika NBA n'amasaha yayo, kuko biba ari nijoro, abakunzi babo banyabo barara amajoro, ariko njye ntabwo njya mbikora.
n'ikindi gihe najyaga nkurikirana ariko singibibondera umwanya cyane kureba Formula 1 nayo najyaga nyikunda ariko cyari cyane ngiye ni football nyuma ya sport nyuma ya football nyuma yo kubushobora kuwenda gufata umwanya ukareba NBA rimwe na rimwe hari ikindi kintu kiri entertaining kiguhuza entertaining ni hari byinshi no muziki kumva umuziki kujya kureba umuziki kureba ibitaramo ibyo ni ibintu byiza tugomba no guteza imbere kuko tugomba guteza imbere umupira wa maguru nako tugomba guteza imbere n'ibitaramo n'abanyarwanda bakizihirwa imiryango mwabibonye ko na n'umujyi wa Kigali wagize initiative nziza yuko buri kwezi hazajya haba ibitaramo abanyamuziki bakaza bakatubyinira bakaturirimbira ni ibintu byiza cyane minister umukino waba warigeze ukina mu bwana bwawe football nakinye football kera nyine umwana twa dufite ikipe muri quartier wacu kiri cyitwa Jaguar nakinaga kuri numero 4 mu stopper rimwe na rimwe akina kuri gatandatu ariko ntabwo nageze kure birumvikana hari abo twakinaga ko bageze kure abitwa ba Desire Mbonabucya waje kuba umukinnyi ukomeye mu Mavubi waje gukina no mu Bubiligi muri Saint-Ton n'uwitwa Ntare usanga nka Frederic nawe waje ukinye muri Mukura hari n'abandi bari bazi umupira niyo umupira niwe nakinnye football nyuma y'akazi n'iki kindi kintu kiguhuza minister nyuma y'akazi ikibazo nuko ntaha ntinze kuburyo akenshi ni ukuba ndi kumwe n'umuryango nkareba ibyiriwe kuri televiziyo nabona umwanya ngasoma igitabo n'ibyo ngibyo akenshi iyo uri muri vacances wenda iyo wafashe nka kakonji sohokera ahantu hatandukanye muri Kigali ahantu hatandukanye muri Kigali n'inshuti n'abavandimwe donc ntabwo ari ahantu hamwe gusa ndasohoka nk'abandi bose mu bana ufite hari ubona wiyenteresa wenda nko kuri sport niba ari hari ni hari ukiri umupira mu ikipe ya ibita Gasabo aragerageza kunda umupira arakurikira ariko akeneye entraînement zirenzeho kugira ngo azabe umukinnyi ukomeye minisita wenda dusohotse gato muri sport wenda kubisa naho bijyanye n'ubundi n'ubuzima bwawe umunsi ku munsi mu by'ukuri iyo uri free uba wumva madamu yagutekera iki ndavuga ibyo kurya wenda minisita akunda yumva bitabura mu rugo akenshi bitakunda kubura mu rugo ni ikintu cyitwa amashu ibintu byose ndyagomba kuba harimo amashu akenshi ariko n'ibindi byose ndabirya nta kintu nshyira ku ruhande merci beaucoup.